turacyari kuri turacyari mu kigano hafite amasho iyi ni Royal TV mukomeje kugenda mukurikirana ndetse n'abadukurikiranye bari hanze y'igihugu cyacu cy'u Rwanda binyuze kuri wa@royaltv.rw no wisangira hafite amasho n'ibindi biganiro byose bitandukanye kandi bibafata neza tudatinze mutwemere gato cyane ese ibyo izo twavugaga anje zagaragaye amokazio yagaragaye ku ikipe ya Rayons yo penalty twavugaga uburyo bagaragaje kudasanzwe kwataka kwatakana uburyo baturyohereje mu kibuga byagaragaye bite tableau de bord irahari kugira ngo tubashe kugana by'icyana bitandukanye jile ndabona rwo yegereye neza cyane kushobora kuba urareba mu buryo wenda bugize ari kurebye ku ikipe ya Rayons mu byumariko muri wa mwambaro wayo udafite umuterankunga ngira ngo ni close kuko ifite umuterankunga wayo ntabwo ntandi yagiye ariko close wenda bashobora kuba ivuga ati ya makuru tumafite nuko rwose ibiganiro birimbanije kandi bizahanuye ese yararangiye barasoje ya masezerano y'imyaka 3 yararangiye bizuko yari yaje kugeza nabo ubu nubwo bari suje ubunana ni suje imbaho urese yashiramo urese yashiramo gusa ibiganiro bimeze neza hagati yo muterankunga wa bufati nkuko wari ubivuze reka tubigarukeho bimwe mu byemezo byafashwe muri mukino ndetse n'ibintu byabaye muri mukino abantu batashye mu byukuri bagaruka reka tuze kuri Kufla ya Savio Nshuti Dominique muri rusange no mupira ngira ngo duhagarikiye ahangaha wari uhagazeho Savio Nshuti Dominique hari uyu musore Sefu ndetse na Senyange Ivan nawe umusore usanzwe ateresha umusore mushasha ubu narinzi ko Senyange Ivan ari ushobora kuza guhita atera no Kufla ariko siko byagenze ukintu nabonye Senyange burya sibye no muri imikino byo ariko bikomeye muri imikino bihambaye ariko no mu mikino isanzwe burya Senyange imipira mitrekano ukire kumuhaye ukamubwira ati jya kubutera ko nabonye ntabwo ari na cyane cyane ko yari uruhande rw'ubumoso kandi abakinnyi bakinisha ubumoso bari mu kibuga ari babiri gusa ari we na Savio sinari isanzwe nzi ko left back ushobora gutekereza ukavuga ati nibagomba kubutera ya na utera yari uhagazeho Savio ari hagati uyu musore Sefu ari hagati ariko cyane cyane fati ubwenge Savio yakoresheje nako Sefu yakoresheje bwa destabilize cyane urukuta rw'ikipe ya polisi hanyuma iyo urebye Musa Kamara ndetse na Bruno Roma bari bahava aho bari bahagaze niho umupira directoma ugize gute bigaragaza ko ari nk'ikintu bashobora kuba barize cyangwa se batojwe cyangwa se bumvikanyeho kuko urabona Kamara niba koze icyo kintu cyo kubaterekanze magara hano muri mu rukuta rw'abadiversaire none yarangiza agakora intambwe isubira inyuma gato agatanga space kandi bikabahira ni ikintu ubona ko kizwiho mu byo kwifati Savio nawe yawuteranye ubwenge ntiyawuteranye imbaraga nyinshi ariko yawuteranye ubwenge ngira ngo tugarutse gato tunasoza kuri iyi Kufla ya Savio Nshuti Dominique iyo urebye mu byukuri uburyo uyu musore Nzarora Marcel yabyitwayemo fati si byiza cyane ariko ntandwe nabi bibi cyane mu byukuri tugarutse kuri Kufla ngira ngo baba dufasha tugagaruka kuri Kufla ya Savio Nshuti Dominique umwanya tayari Musa Kamara ndetse na Romami Frank bamaze kuwumuha uyu arimo arababeshya ko ari ugiye gutera Savio ni usutera umupira nta uteranye imbaraga nyinshi ariko uteranye ubuhanga yawuteye ku buryo ki ugenda ukazamukira hejuru ukamanukira kandi akurikije noze ya action d'intelligence yuko uyu nguye ari buze kuza kugira gute kuvamo akamurekera umwanya ahubwo kuri Nzarora Marcel bamaze kuvuga urabona nk'umupira w'ikigenda urebye kuri Nzarora Marcel nk'umupira w'ikigendera ugendera hasi Nzarora Marcel yawe Nzarora Marcel ariko yawuzamuye yarafashe kugira ngo Nzarora naza no kumenaza naza no kumukurikira bimugore aze kuza kugira hasi kuko kutaka kandi urebye n'uburyo uyu Nzarora Marcel yitunyatunye wabonaga koko yatekereza ko umupira uri hejuru ariko ikintu abayo ni angre iri hejuru cyane yawushyize yaramumanitse kabisa nibyo jambo ryarangira igitego kabisa hanyuma nyuma y'iki gitego ngira ngo cyari kije kwishyira igitego cya police twaberetse fati hafi ku munota nk'uwa 75 nibwo habonetse penalty claim ku rwandu rw'ikipe ya Rayon Sports Savio afashe umupira akawumanukana neza ngira ngo nkuko mubibona ari kumwe na myugariro w'ikipe uyu ni Mirafa ni Mirafa aje no kuvunika akaza kugira ikintu cy'imvune gitoyo ukabona ko byaje kumujena ari naho wenda benshi banashinze igitego cya kabiri kuko ntabwo yari stable nta stability yari afite cyane kuri defense kuryo ishobora kumwemera kujya kugongana wari ugikomeza Savio rero ngira ngo mu kumanuka no mupira Savio urabizi ni umukinnyi uriya ni predictable ni umukinnyi wihuta unyarutse abakinnyi nka bariya rero banyaruka bari mu rupapuro mu muyaga iyo ukozeho gatoya ashobora guhita mu hasi yari n'umuhanga anagwa no mu buryo buritari diving urebye urugendo ureba gake gake cy'ukuntu yagiye kuko icyo abantu bashaka nta contact iraba hagati yiwe n'uyu mukinnyi wa polisi icyo ni nacyo nagiye kuvuga icyo abantu bakeneye ni ukureba habaye contact nta contact cyangwa ni diving nta physical contact ubundi ni diving in fact
nta contact nimwe yigeze baho hagati y'umukinyi wa police ndetse n'umukinyi wa ari we alo savi n'ubwenge n'ubwenge ariko bifashwamo ahanini ngira ngo uyibirebera kuri muri stade cyangwa se uri kurebera kuri televiziyo fati uyu urebye uri amuvuduka ajyanye n'uburyo bamukozeho gatari gahita go hasi tuvuga ati wa mugani ni nabyo musifuze yese ashingira bavuga ati ni penalty mu buryo budasubirwaho ariko cyatangaje ucamanza ukomeye rero n'uyu nguyu refa uyu nguyu linesman ni we mucamanza ariko nyuma yo kwagaragaye ikosa cyangwa kitwa ikosa cyangwa giteje amakenga mu kibuga ntazamuye ntanagaragaje ko ari ikintu cyabaye aritonze arabiretse bigaragara ngo ngira ngo nibyo byose bibaye ashobora kuba aratekereje ashobora kuba ariko byo bimubwira umuntu n'umuntu ahandi abantu bagomba guhera ni nawe bagazanga hagatoya abantu abantu bagomba kureba dukomeze gatoya eske cyagiye imbere ko abaye contact twavugaga tugende gatoya ya contact ntibaye ariko mukingiye agomba gukora hanyuma umucamanza icyakoze niki nguyu riyendo tu urebe fati ndagira ngo urebe akantu akimara kugwa hasi n'umusifuzi wo hagati ishimwe Claude amaze ishimwe Claude amaze gusifura penalty ngira ngo dukomeze gato tureta tubireba ishimwe Claude ahantu ari arahangaha inyuma icyo nti ndagira ngo ndebe araje yanzura uyu wahangaha ku muntu wari wese wabikurikirana neza arimo arisekera geste gato cyane ko kujya kumubaza me kuvugana nawe wavugana nawe utarafata icyemezo ubwo itegeko no wafashe icyemezo ufuze mu gato wamaze gufata icyemezo ntabwo ashobora kwivuguruza cyose sa no undi wari wabereka bakwagaranira imana mu kibuga uwo ku ruhande nawe ntacyo yakweretse kindi kujya kumubaza so ngira ngo wenda yashoboraga kujya kubanza ku ruhande ibi ni ibintu bigomba kwandika muri raporo agwa ati nagiye kumubaza ibyo bakora n'ukwirengera kuko ntegetswe kujya kubaza uriye reka rero ntombigaragaze so nyuma yaho ba Celeste abakinyi nk'abandi ku kazi bamuje imbere bamuza mu matwi yahise ajya kwitabaza umusifuzi wo ku ruhande icyemezo aba yisubiye yes. Kucyo ariko muri bakina gari penalty nagari penalty so bamaze no kutubabarira rwose nagari penalty nagari penalty ariko nanone kwisubiraho kwikemezo ibara cyo kintu kirashaka kuvuga nabyo ni ikintu cyo cyo gushimira kumutoza nk'uyu nguyu nako kumusifuzi nk'uyu nguyu eske Margaret de Touy ni Rayons Sport ikina na police nanone bikoze kuri TP Mazembe Vita Club uri kuri Tata Rafael wibaza ko hapfa sinisitini watoshoze nuko ngo ugomba hari ibyo basifuza ibindi bagomba kwiga mu buryo busanzwe wakoze cyane Patrick Ruhumuriza kudufasha kugira ngo tubigendemo neza cyane ibyo mariko kuri analyse